Ibihe byiza kuri mwese mwese makuru cha BTN TV muri aya masaha uyu n'umwete wageza amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri uyu wa gatatu abanyerondo n'abadaso bakubise umwe bakora ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe barangije bamujugunya mu gishanga cya Nyabugogo. Akubiswe n'abanyerondo n'abadaso muturukanye muri gare bamwirukanga na bamugeza arabo rusheke bamutsindamo baramusaka n'ibyo arafite barabitwara. Kugira ngo duhitura no kumufuka twihangira imirimo. Barangiza bakaza no kubitwambura bakadukuta ngo turinda ngo turike. Muvushije amaraso mu gutwi no mu mazuru. Aho murenge wa Muhima umugabo yavuye kwa Kabuga nijoro yakubiswe ageze mu rugo ahita yitaba Imana. Umuntu bakamujyana igikondo akagaruka yagaruka ntanamare n'umunsi umwe akahita apfa. Koza roho yaje kukabanda acumbagira atabasha kugera. Ntangajwe nuko mu gitondo ngo yapfuye. Naho umurenge wa Kimisagara umugore yaraye anywa inzoga abore yo kwishyura bamwambura ubusa. Umukecuru ukora hano ku ruhande ugira impuhwe abayukuru banyambitse ubusa agira impuhwe. Kaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nawe ndi kumwe na Iveira dukunda ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Reka tubibutse kandi ko aya makuru ari kunyura live kuri Facebook akaba ari BTN TV Rwanda. Bamwe mu basigajwe inyuma n'amateka bubakiwe amazu mu murenge wa Mudende wo mu karere ka Rubavu kuri ubu baravuga ko bahangayikishwe no kubona aya mazu akomeje kwangirika bikabateza kwibaza ku mibereho y'urubyaro rwabo. Byinshi kuri iyi nkuru na Jacques Tuyishime. N'abasigajwe inyuma n'amateka batujwe mu mudugudu wa Tetiro akagari ka Micinyira umurenge wa Mudende w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe no kw'amazu bubakiwe ngo akomeje kwangirika umusubirizo. Amazu garatobaguritse abaturage bari kuri abadutera amabuye none babatera amabuye amanuza amabati gakamenagurika ugeze no mu nzu imbere ukareba ntibitobagure gusa uri mvura iguye ntiwareba harani nko hanze umva karashaje kameze fo. Bakomeza bavuga ko ngo aya mazu yamaze kwangirika ku buryo bukomeye ngo ku buryo batuye impungenge n'umutekano wabo mu ijoro. Imbeho iri kurara iri kutwica mbese nta kantu tugira mu nzu dutunzwa n'amaramu none abandi igituma bari kumubakira nk'uyu mudugudu rwabaye gute. Kandi Perezida Kagame yavuze ati rwose bazamura abantu babagira neza hanyuma dukomeze twitwe n'imbeho ngo twubake wa mazu. Tumezeho nabi umuyaga abana iyo umubyeyi yavuze ati aramwibarutse ubwo ni ukumushyiraho ibikoti byinshi bitewe na wa muyaga kuba gunyuzemo ibi bibaho uruhinja rukabona kugira ute gushyuha natubonye neza inzu zikabona ari danje bya bikoti ntitwabigereka kuba rwa ruhinja. Nanone bakomeza bavuga ko ngo ubuyobozi bwabiringagije ntibubiteho ngo nabo bubakirwe nk'uko abandi bari kubakirwa amazu meza kandi ajyanye n'igihe. Uriya ugeze muri Bugeshi ntabwo wamenya ko ari abasigajwe n'amateka bahaba ariko ugeze hano haje abayobozi bakuru bakirebera ntabwo bavuga hano ngo harangwa hano ni mu baturage nawe kandi amaso gari kukwihera. Babayeho neza babubakiye amazu bye amasima iki ntiwareba ibyikoni imisarane ntiwareba ukuntu babagize neza na za matora barabahaye ntiwareba n'amaringiti byose ntiwareba naho twebwe turaraga mu bishababo dore ngaha niho turyama tubayeho nabi nta mikoro dufite nta kintu turiho ubungubu kubaho kwacu mbese twebwe tubayeho nk'inyoni nta kintu tugira nta mikoro tugira imfashanyo nazo tubona mbese iyo bavuze ati batuzane nk'akantu barakaturya. Nanone bakomeza bavuga ko ngo ubuyobozi bwabirengagije abayobozi ntibatwitaho. Reka ngaze ngo bavuge ati baturage banjye mwaramutse reka ntabo abatureba kabisa. Meya nawe afite televiziyo nawe araba ari kubireba ukuntu twababaye dore rino ni idirishya dore idirishya ni umwenda dore reba rwose. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Murindangabo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mudende yadusubije muri aya magambo agira ati muri gahunda dufite amazu 20 n'imwe tuzabubakira muri Human Security. Ubwo rero ahubwo umuntu yashyiramo imbaraga aka kanya ni uko umuntu yashyiramo imbaraga mu kuba yaboneraho gucana hanyuma umuntu agashaka akareba uko yakora ubuvugizi ku buryo izo nzu zasanwa noneho zitari bwongere kugira kwangirika. Mu byifuzo by'abaturage ngo ni uko bafuka gusohoka muri ubuzima bubi babayemo
Jacques Tuyishime. Iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Akoze Jacques Tuyishime. Hari abaturage batuye mu murenge wa Cyanika ho mu karere ka Burera bavuga ko batewe impungenge n'ibiraro byo ku muhanda wa kaburimbo bimaze igihe byararengewe n'isuri ku buryo mu gihe cy'imvura amazi abura hanyura akangiza umuhanda ndetse n'imyaka y'abaturage. Ni mu gihe kandi ubuyobozi bw'uyu murenge wa Cyanika butangaza ko bwatangiye imirimo yo gusibura izo nzira z'amazi. Inkuru irambuye na Gaston Irembere. Bamwe mu baturage bo mu murenge wa Cyanika baganiriye natwe bavuze ko icyari kibazo kibabangamiye cyane kandi kibateje impungenge kuko ngo kubiye imiyoboro y'amazi idasiburwa bibateza ibiza mu bihe by'imvura bikabagiraho ingaruka ndetse bikangiza n'umuhanda n'ibindi bikorwa remezo. Dore ko aba baturage bavuga ko bafite ubushake bwo kwikemurira iki kibazo bakora imiganda yo gukora ibiraro ndetse no gusibura inzira zagenewe kunyuramo amazi yo ku mihanda. Gusa ngo zimwe mu nzego z'ibanze zigenda bigura intege mu gufatanya n'abaturage gukemura iki kibazo. Kuduteza ibiza byateza bitwa bwemureka tuhakore tugukora imbere tuje gukora hano barabyanga ngo nituzamuke ruguru ngo tutazaza dutanga makuru ngaruka mbega amazi gazaja mu mugi kubera ko gacaje mu tubune garifunge kandi hano twa dufite kubagagenda neza kwaro bwe ngo tuhakore baranga ndumushake bw'abayobozi ntaga ari twa baturage tubifitemo imbaraga ibibazo byo bigomba kuvuka kuko narinde dutuye munsi z'ibirunga usanga amazi yaje ari menshi cyane akangiriza umuhanda akangiriza n'imirimo y'abaturage ugasanga mbese biratubangamiye cyane. None barahakoraga kera, kera leta yashyiragamo abakozi bakahakora bakahazibura, none ubu ntabakihakora. Twebwe kudutera impungenge ni kuko ayo mazi gabaga agiye mu mirima yacu tukabutaha. Yaba umutugari bavuze bati turakora umuganda ahangaha wakorwa gusibira imiyoboro bigasiburwa, ariko rimwe na rimwe ku munsi w'umuganda hari igihe ubona wenda bitakozwe ku buryo bushimishije. Aba baturage barasaba ko ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwahaguruka bugafata iya mbere bukangura abaturage kugira ngo bafatanye gukemura iki kibazo cyo gusibura ibiraro ndetse n'inzira z'amazi byo kuri uyu muhanda byuzuye mu isuri bikaba byanararengewe n'ibigunda kandi ngo hatabuze imbaraga zo kubikora. Dusaba ngo tuhakore gazibuke mbese hagere neza abaturage batagira ibibazo. Icyo dusaba ni ubufasha ku nzego zibifitiye ububasha kugira ngo barusheho gukangurira abaturage turusheho kwirwanaho dukuremo ibyo byatsi. Ni ikibazo gikomeye twasaba ari nk'abantu tubona nyine batwegera badutera nk'iyi nkunga iki kiraro bakagisibura. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanika Hatumimana Concorde yavuze ko batangiye gufatanya n'abaturage ndetse n'abayobozi b'inzego z'ibanze mu gusibura izo nzira z'amazi zo kuri uyu muhanda kandi ko bazakomeza no kuhabungabunga. Reka mpagere ndebe niba bidakoze duhite tubapfanga umuganda udasanzwe. Ko nzi ko twe twanabivuganyeho n'utugari ngo bakorere umuganda ubundi twiteguriye imvura dore ko n'imyuzi ivuye mu birunga usanga ari ikibazo. Reka mpagere ndebe. Kubera ko uyu muhanda werekeza ku mpaka wa Cyanika cyane cyane igice cyo mu murenge wa Cyanika w'akarere ka Burera hanyura amazi menshi ava mu birunga, aba baturage baravuga ko hakagombye gukomeza gushyirwamo imbaraga kugira ngo ibiraro n'inzira z'amazi byo kuri uyu muhanda bikomeze kubungwabungwa no kwitabwaho mu buryo bukwiye kandi buhoraho. Gaston Irembere, BTN TV. Amakuru twateguye ko tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango. Nyuma y'inkuru twari tubagejeho uyu mugabo wiyahuye, bamwe mu baturage bavuze ko umugore we yari amaze iminsi yariyeguriye Imana ngo agahagarika kuryamana n'umugabo we, bagakeka ko yaba ariyo ntandaro y'uyu mugabo kuba yiyahuye. Byinshi kuri iyi nkuru n'Amahoro Samson. Nubu ngo mureka ahubwo mbabwire mwitegure mwitegure Yesu araje. Ku munsi w'ejo BTN TV yabagejeje inkuru y'umugabo wimanitse mu kagozi akiyahura maze akahasiga ubuzima. Byabereye mu karere ka Ruhango mu kagari ka Bunyogombe. Bavuga ko ngo impamvu bakeka nyakwigendera yaba yariyahuye ari uko ngo umugore wa nyakwigendera yabaye umukusi ngo ahora ajya kubwiriza hirya no hino mu bice bitandukanye ngo avuga yuko ngo Yesu ngo agiye kugaruka ariko ngo ntabashe kwita ku nshingano z'urugo rwe, maze ngo umugabo akaba ari wakoraga imirimo yose ari wuvunikira urugo ashaka icyo abana bararira. Bavuga ko ngo iki kibazo cyamaze igihe kirekire, uyu mugore ngo aturugo akamara igihe kinini yaragiye maze ngo akajya kuvuga ubutumwa avuga ko ngo ari ubutumwa Yesu yamuhaye bwo kubwiriza abantu ngo bareke ibyaha maze bakurikire Yesu ko ngo bageze mu gihe cy'imperuka.
bayigendera mugaba akavuga ati ese ubu nzakorera urugo njyenyine n'abana bizagenda gute mu madini yateye ubu babaga bajyamo nimba ari abakusi nimba ari abagorozi simbizi ubwo bizwi n'umudamu we n'ubu oya byaturuka no kwicyo kuko hari igihe umugabo ayanga kubwira abandi bagabo bagenzi be akifatira umwanzuro ku mwanzuro yifatiye si yaba ari iyo kuba umugore nawe agenda ugasigara ukora wenyine n'abana urumva ni ikibazo kandi mwagatahirije umugozi umwe mu mudugudu wa Murehe rero abagabo bafite ibibazo bimeze gutyo kuko abagore baravuga ngo abagabo baravuga ibibazo abagore ngo nimuvuge badufunge kugira ngo bamufunge rero yareba no kuzerera bikamuyobera nkanjye nigira ibugande ntituriza nkiberaho ariko sinafata umwanzuro wo kwiyahura namwe murabibona biba ariko njye ndi umugabo ufata umwanzuro sinamukubita ntakigira ibugande cyangwa igihano ku mayaga ishakira n'undi mugore ubuse urabona ari icyo mwayeho njyewe uribwa ire Safira twamubaje nimba iby'abo baturage bamutunga agatoki byaba ari byo kuba aturugo akagenda maze ngo akajya kubwiriza ubutumwa yavuze ko ngo mu rugo rwe nta kibazo yari asanzwe afitanye n'umugabo ariko twemera ko ngo mu buzima busanzwe ajya kuvuga ubutumwa abwiriza abantu yuko ngo bakwiye kureka ibyaha bagakurikira Yesu ngo kuko tugeze mu gihe cy'imperuka rugo rwacu n'abana bacu twari twumvikanye nta mwana wishwe n'inzara ngenda mvuga ko Yesu agiye kuza kandi abantu bagomba kwihana ibyaha byabo bagomba kwitegura ko Yesu agiye kugaruka yambwiye rero asomo ryo muri Luka igice cya gatatu umuntu ngo ngenda mbwira abantu ngo mutunganye inzira z'Uwiteka mugorore inzira ze uyu yongeze n'ano ndasenga Uwiteka yambwiye ngo genda ubwirire abantu ndagenda n'ubu ngo mureka ahubwo mbabwire mwitegure Yesu araje kubera kumubura na wawe n'Uwiteka ngo genda ubwirire abagabo n'abagore ngo mwitegure Yesu agiye kugaruka nimutunganye inzira z'Uwiteka mugorore inzira ze inzira zidaharuwe nazo zizaharurwa abantu bose bazabona agakiza k'Imana reka nkubwire rero Imana nsenge n'ibizi by'uyu mugabo kuko nanjye bampuruje bambwira bati narindi wo guhinga ese baravuga ko ntakora kandi simve mu murima ansize mu murima barambwira yuko ntakora nk'umufasha wari ufite impano yo gusenga kuki ateretswe k'umugabo aziyahura amusengere icyo kintu kireke kuba nozi nk'ubu umuryango umugore n'umugabo babana mu rugo umwe akaba yarahaye impano yo guhanura ntibe yakize undi ubuhanuzi nabwo buragayitse uretse iki kibazo cyagaragaye muri uyu muryango bamwe mu bagabo batuye muri aka gace bavuga ko ngo n'ubusanzwe basanzwe bahohoterwa n'abagore babo maze ngo abagabo bagakubitwa kakava ariko ngo bakagira isoni zo kujya kurega mu nzego z'ubuyobozi nyamara ngo bo bagatinya no gukora ku mugore kuko ngo baba babwira yuko ngo babafungisha nibaramuka babakozeho bakubita abagore bakubita abagabo bakicecekeye bagatinya kure none se ingingo izarengera umugabo izavuye ku mugore yavuze ngo ni uburinganire ngo umugore umugabo avuge umugabo navuga umugore ngo nkora bagufunga ngo nizizabica ahubwo abatagenda zizaba dore ndi muhungu wa Buhara nitwa Byingiro Gerard barabizi nge ndigendera nk'abihore yava kuyu mugore yava kuyu mugore rwose nge ntago njya nigoragora ibi byaje gutuma tubaza umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukangenzi Alphonsina maze tumubaza nimba ari cyo barinda kuzakora ku kibazo cy'aya makimbirane nk'aya akunze kugaragara Mungu ariko agakunda no guteza impfu zitunguranye nk'izi n'abaturage muri rusange nuko imyemerere yego twubaha imyemerere yabo nta muntu ubuza kwemera mu myemerere ye ariko baba bagomba kumva no kwita ku nshingano bagomba kubikora kumva ko bagomba no kubahiriza gahunda za leta nta muntu ukwiye kubaho yumva ko adakwiye kugendera muri gahunda za leta niba ari ugufata indangamuntu niba ari ukwishyura mituweli byose ni ibikorwa umunyarwanda akwiye gufatanya muri aka karere ka Ruhango hakunze kumvikana bamwe mu biyisaba kusi badakurikiza na gahunda za leta zirimo nko gufata irangamuntu cyangwa se kwishyura ubwisungane bwa mituweli do sante ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye cyane cyane nko kwitabira inama za leta benshi muri bo bagenda bavuga yuko ngo Imana yabahaye umuburo wo kwirirwa babwiriza abantu bavuga yuko ngo turi mu gihe cy'imperuka ibi bikaba ari byo bituma abaturage batuye muri aka gace batunga agatoki umugore wataye inshingano z'urugo maze ngo akirirwa ajya kubwiriza hirya
hirya no hino ariko ntabashe kwita ku nshingano z'urugo rwe yeza naho byaje kugera umugabo akaza witamo kwimanika mu kagoza kiyahura maze akahasiga ubuzima. Iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ahandi ni mu kagari ka Bunyogombe ndi mu mudugudu wa Karihe ndi mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majye. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Umubyeyi uturuka mu murenge wa Kitabe mu karere ka Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo aravuga ko yatawe n'umugabo we ni nyuma yaho ngo uyu mugabo abonye ko umwana wabo agize ubumuga bukomatanyije, none kuri ubu uyu mubyeyi akaba ari gusaba ubufasha. Byinshi kuri inkuru na Janvier Kamanzi Semigabo. Uyu muturage w'umukere ka Nyamagabe mu murenge wa Kitabi yitwa Nambaje Imana Stephanie avuga ko umwana we yavukanye ubumuga bukomatanyije ariko amikoro mu kuvuza umwana we akaba amaze gukendera nkuko abisobanura. Natawe umwana nyine avuka afite ikibazo cy'ubumuga. Nabona ari mfite amarandevu yo kwa muganga nyine indera namujyanye kwa muganga gatagara nyine banyindikira 1995 byo kugira ngo bumugorore, ariko yagize ikibazo cy'ubumuga bukomatanyije. Ubwo namukurikiraniraga indera kuko naho bamuhaga imiti imufasha kutagagara, ariko nta bushobozi nari mfite. Banciye 1995 ubwo nigatagara mu ngororangingo, bamuvura amezi abiri bakazama indera afitevu yo gusubirayo, nabwo bakanyandikira indi fagitire. Nanjye ubwanjye nyine ku giti cyanjye mfite ikibazo cy'ubumuga bw'akaguru. Ubwo nyine n'umwana nawe yagize ikibazo cy'ubumuga, ntabwo yicara hasi, ageze imyaka ibiri ntabwo ajya hasi nyine, nta n'umuntu yemera kandi nta kindi kintu nyine nshoboye gukora. Njyewe iyo namukurikiranaga byamfashaga kuko agira ikibazo cyo kugagara, kandi imiti namufatiraga indera ni imiti ituma atagagara. Ubwo nyine iyo nayifata nyine aragagara kandi nta bushobozi nyine mfite bwo kubonagira, nta n'ahandi nta n'indi miti namuha nyine atari yo nkuye indera. Akomeza avuga ko n'umugabo we wakabaye umufasha yamutaye, bityo akaba yarasubiye kubana n'ababyeyi be. Nuko nk'ubu mba mu rugo kwa mama wanjye, umugabo twamubyaranye nyine yarantaye nyine mpita njya mu rugo kwa mama wanjye, naho ni ukurya duciye inshuro. Ubwo nyine naho baramfashije mu bushobozi bafite nyine, none byara bwararangiye nyine uko bamfashaga, nanjye ubwo nari mfite bwararangiye kumushyira hasi. Nta n'umuntu abasha kwemera, nta n'uwo najya gucira ikiraka nk'abantu duturanye, wenda bo barabizi. Nta mbogamizi mfite nyine no kubona icyo kurya nyine ni ikibazo. Kwa muganga nyine bambwiye ko nkurikiranye umwana neza nkajya kuri randevu uko bikwiriye, umwana ashobora gukira. Nk'abagira neza ko bamfasha byibuze, nkabona ubushobozi bwo kuvuza umwana. Mu cyifuzo cye asaba gufashwa hakaboneka amafaranga yo kuvuza umwana we igatagara akagororwa ingingo. Nyine nasabaga nk'umugiraneza wese wa ugira icyo ufite nyine akamfasha nkavuza umwana. Ku ruhande rw'ubuyobozi Viateur Hategekimana, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Mukunde, asobanura ko iki kibazo batakimenye ariko nabo kuko yazabegera agakorerwa ubuvugizi. Murakoze cyane. Icyo kibazo ntabwo nari nkizi, ariko ubuvugizi ntabwo bwabura ko tuba dusanzwe tunabavuganira n'ahandi no ku murenge kwa feri sosiyare twareba uko twamuhuza akagira icyo cyakorwa, ko ndumva uwo mwana sinzi ndumva ntabwo nari nzi ikibazo cye yari afite. Yaza ku kagari tukicara tukaganira, ubundi tugahamagara izindi nzego zidukuriye tukareba ko hari ikintu cyakorwa, nabo bakatugira n'indi nama tukabona inzira. Uyu mubyeyi yemera neza ko hari icyizere ko umwana we yazakira mu gihe yagirirwa neza inkunga ikaboneka mu gufasha umwana we. Javier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.
Mwese mgenzo watu Janvier Kamanzi Semigabo na umuturage witwa Nkurunziza Lambert utuye murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge hano mu mujyi wa Kigali biravugwa ko ngo yavuye kwa Kabuga yakubiswe agiye kugera iwe hayita yitaba Imana abaturage bakavuga ko yishwe n'ibikomere yakuyeyo byinshi kuri inkuru na Jeremy Iradukunda ariko kufata umuntu bakamujyana igikondo akagaruka yagaruka ntanamare n'umunsi umwe akahita apfa icyo ni kibazo cy'ambere ni nyuma y'ibyumweru n'iminsi ibiri uyu muturage witwa Nkurunziza Lambert utuye mu kagari ka Kabeza mu mudugudu wa Sangwa mu murenge wa Muhima ngo afungiwe ahazwi nko kwa Kabuga gusa ngo baje kumurekura ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri ahangana samo ya z'ijoro ngo nabwo kandi ngo bari bamutegeye moto ngo ageze hafi y'ahatuye ngo abaturage bamwururutsa moto ngo agenda gake cyane afite akabando ari hafi yo kugera aho yabaga ahita yicara hasi birangira ahasize ubuzima gusa umwe mu baturage bahuye mu gihe uyu mugabo yarakiva kwa Kabuga yamubwiye ko ngo yahundaguwe inkoni nyinshi ndetse anasiga amubwiye ko ngo nta gihe kinini afite cyo kuba kuri iyi singa arumva ubuzima buri kumucika yamakuru nge yambwiye nijoro tukibonana namushuje rwose kuko ndanamuzi cyane twajya gatunisanyirira agacupa none arambwiye ati ngiye nari mfungiye igikondo ese bari bakujyanye igihe iki nshya ati maze y'icyumweru tariki inkoni zihari tinge rwose yagendera ku kibanda nyina cumbagira inkoni zihari tiziranjahaje tiziranjaje zimerena ngo ati nakintu ufite mba urenje yewe ngo banasigise yo kujya nanjye munane ijana afite ihangana yarameze nabi rwose yarayanege kameze nabi agenda kukibanda tabasha kugenda wewe ndabona ameze nabi cyane ya no umuntu wa kera cyane hano hose baramuzi ni umuntu wa kera amazi igihe kinini cyane witondaga kubina ewana amazi ya kinini umwe mu baturage bari bazi uyu mugabo bavuga ko byanze bikunze yazize ubumuga yari akwiye kwa Kabuga ngo kuko bundi bidasanzwe ko barekura umuntu ngo samo yazijoro ngo akenshi babarekura ku manywa bityo ngo kuba hafashwe umwanzuro wo kumurekura samo yazijoro n'ubundi ngo babonaga ngo yari kuhasiga ubuzima bigaragara cyo n'ubugome buri kwa Kabuga kubera ko yagiye ari muzima kandi nta kibazo yari asanzwe agira kuza rero yaje kukabanda acumbagira atabasha kugera turifuza ko nk'abaturage bavuganirwa nyine bakareka kuguma gupfira n'ejo bundi hari undi wavuyeyo nawe aza gutya ahita nyine yamanutse saa moya kuri moto nyine yakuye n'abagenzi bamukuyemo nyine araza ahitira hariya umurambo nabwo twawubonye hariya mu gitondo reka nkubwize kuri rena yari umuntu ubana n'abaturage usabana na buri umwe nta n'umwana yamukundaga buri umwe wese ariko gufata umuntu bakamujyana igikondo akagaruka yagaruka ntanamare n'umunsi umwe akahita apfa icyo ni kibazo cya mbere umurambo we nawe ubonye araryamye hariya bamwita Lambert Nkurunziza Lambert ubwo rero mwebwe mugomba kutuvuganira kuko twebwe dufite ihohoterwa arakomeza aragenda numvishe mu gitondo ntangajwe no kumva gitondo ngo yapfuye ETN TV twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima ngo tumubaze iby'iki kibazo gusa niyafata telefone yacu ibi byatumye twifuza kuvugisha Mufuruke Fred ushinzwe ibigongororamuco nawe ntibyadukundira gusa aba baturage bo muri aka gace bavuga ko akenshi ngo iyo bagiye kwa Kabuga ngo baza bafite ubumuga aho kugira ngo baze barakosotse mu gihe ubuyobozi bushinzwe ibigongororamuco bizagira icyo bitangariza itangazamakuru inkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha njye ndi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV Mujyi wa Kigali dukomeje n'andi makuru twabateguriye kuri uyu wa gatatu abanyerondo na daso bakubise umwe mu bakora ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe birangiye ngo bamujugunya mu gishanga cya Nyabugogo ibyatumye ababonye ibi batangaza ko bitari bikwiriye reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Ndahiro Valence Papi abantu bose kurambira sibanze kumutwara mujyane ko magana cyenda cumi na kabiri twese twahamagaye baze kumujyana kwa muganga bamujyane kwa muganga ibintu bizakenewe umuvugizi bamujyane kwa muganga ibindi byose bizakemuka isaa kumi n'imwe n'iminota mirongo ine n'itanu ubwo twahamagawe na bamwe mu baturage bavuga ko bari mu gasantere ka Nyabugogo ngo nyuma y'uko abanyerondo bari kumwe n'abadaso baje kujya mu kigo gitegemo imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo mu rwego rwo guhashya cyangwa se gucogoza ikibazo cy'abacuruza mu buryo butemewe
bafatwa nk'abazunguzayi bafata umwe mu bakora buno bucuruzi bacuruza gisambusa ngo bamwaka amafaranga igihumbi azwi nk'umurengezo nk'uko byasobanuwe n'abamwe mu bakora aka kazi ko bucuruza azwi nk'abazunguzayi ngara yabima niko kumukubita baramwirukankana bamuta mu bisheke hakurya y'umuhanda mu kiraro cya Nyabugogo bafashe umuzunguzayi baramukubita bajya kumushugunya mu bisheke bamutwara telefone n'amafaranga yose yacuruje ni twebwe abazunguzayi tuvuye kumutoragura akubiswe nani n'abanyerondo n'abagaso bari nk'abagaso nka 80 n'abanyerondo benshi baba mwambuye ikofi n'inuza na telefone bahita bagenda bamuta mu bisheke abazunguzayi nibo bahise bavuga ati tujya gutora umuntu wacu bamukura mu bisheke amuzana ahangaha abona ari kuva amaraso mu matwi no gutabaza ngo batabaza ambirase ambirase kagira ngo abantu batabanga ambirase zose zatabaye twahagarika polisi bikanga iyo duhamagaye yose igahakana ngo ntabwo ngo tuzaho ngaho ntabwo tuzaho ngaho nk'uko byagiye bigenda bamukubitiye mu bisheke yari yabahunze yanagiye kare bamukubitiye mu bisheke ubundi baje bamwirukankana ntabwo amukubitiye muri gare haka ni akarengane yari arimo azunguza isambusa igihe babonye rero ari kuzunguza isambusa abonye baje arahunga arirukanka igihe yirukanse abonye bamukurikiye ahungira mu bisheke aba ari yacikira bamusanga aho ari bamukubitiye ikibazo twari dufite bafashe umuntu wacu baramukubise baramwirukankanye akubiswe n'abanyerondo n'abadaso si umujura arazunguza dukora akazi k'umwetero n'umufuniko w'indobo yewe yari afite dore ngubu bamuturukanye muri gare bamwirukankana bamugeze hari abo bisheke bamutsindamo baramusaka n'ibyo yari afite barabitwara duhamagaye ubutabazi buri umuntu n'umwe wadutabara twebwe ikibazo twari dufite bafashe umuntu wacu baramwishe bamugeze kuriya twabuze n'ubutabazi babuze n'uwamujyana kwa muganga twebwe icyo twari tubasabye mutujyane umuntu kwa muganga ibindi azabyimenyera nawe ni ukuvuga ngo nimba muzari kutubwira ngo dukure amaboko mu mifuka kugira ngo tudasabiriza urumva sinzi impamvu bari kuza bakanadukubita n'ibyo dujya tugira ngo turi gucuruza ahubwo bakaza bakabitwaka bakanadukubita aho kugira ngo dusabirize mu mihanda tuba tugira ngo twadusabiriza dutica abandi dushyushye abana inzara twatunga abana dute ko tugira ngo dukure amaboko mu mifuka twihangire imirimo barangiza bakaza no kubitwambura bakadukubita ngo turinde ngo turi iki tuba tugomba kuba indaya mu mihanda tukajya gukora none barangiza bakanadukubita bakatujyana abana tunigaguye rero ku migezi yacu bamutsinze mu gice cy'ahantu abahunze yari ahantu abahunze turi kwirukanka mu mihanda twirukanka amafaranga bayajyanye ibintu baza kutubwira ngo tubahe imirengezi iyo mirengezi yabo nayo ntabwo tuzongera kuba nabibonaga rwose aziza akarengane nk'umuntu uba wazindukanye guhiga umutwe nanjye nabibonaga nari umugenzi ariko aziza akarengane nk'umuntu waje guhigira umuryango baramuhohoteye rwose baramwirukankanye njye nahitaga ngeze aha bamwirukankanye bageze hariya mu bisheke yo kubona mbona umwe amufashe hano undi amukubita urukweto rwa bene hano mbona bamuryamishije hasi abandi bakora mu mufuka abandi baterura indobo baramukubise bishoboka rwose baramuhohoteye nanjye ndi umugenzi ariko birambabaje waza kugera imodoka y'isukuru umutekano w'umurenge wa muhima ahagana ku isaha 12:15 abakora ubu bucuruzi bavuga ko bakagombye kunamurirwa icumu ngo kubera yuko gukubitwa bikozwe n'abakagombye kuba babacungira umutekano ibi biteye isoni ndetse n'agahinda aha bavuga ko gutanga aya mafaranga ku badaso ndetse n'abanyerondo nabyo byakagombye gukurikiranwa kandi twirukanka amafaranga barayajyanye ibintu baza kutubwira ngo tubahe imirengezi iyo mirengezi yabo nayo ntabwo tuzongera kuba amafaranga aba ari abanyerondo igihumbi cya senta cyangwa deta cyangwa ari babanye niyo bajyana nibaza n'abantu bavuga ati bimeze bityo tumenya ngo ese aba bantu bari kutwirwa ngo tuba turabahunze turagiye ubwo se bazabahora batwirwa ngo batwirwa barangiza bakanadukubita bakatuvuna kano kagenda ndetse n'ubamugize ubwo uyu ukubiswe yabimye umurengezo yaba bimye bamusanga mu rusheke abanyerondo bamukubita birababaje rwose ibintu bamukoze ibyo nsanze uyu mutipe adahumeka bamuvushije amaraso mu gutwi no mu mazuru bamwirukankanyije mu bisheke batwaye indobo ye batwara mikofe n'amafaranga ye bitwawe n'abadaso mu gihe bavugaga ko bakagombye kuzana imodoka y'imbangukiragutabara ibi ntabwo byaje kubahirizwa kubera yuko yaje gupatirwa muri iyi modoka ifite n'umutekano w'umurenge wa muhima nabwo akagenda akururwa muri kaburimbo
Ubwo twatunganyaga iyi nkuru nta rwego nuru na rwego rwageze icyo rutangaza kuri iki kibazo ahubwo bashyize amajwi abiri bavuga ko uyu wakubiswe aho kugira ngo ajyanwe kwa muganga yajyanwe gufungwa bagasabwa ko ibindi bidakwiye ndetse yatagombye guhabwa uburenganzira n'ikiremwa muntu BTN TV mu gasantire ka Nyabugogo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papura Ngoko ntibizoroha nawe umurenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge hano mu mujyi wa Kigali umugore yarayanywe inzoga abura amafaranga yo kwishyura ibyatumye bamwambura ubusa byinshi kuri inkuru na Remi Ngabonziza N'umukecuru ukora hano ku ruhande ugira impuhwe aba yukuru banyambitse ubusa agira impuhwe Nahagana isamoya z'igitondo nibwo mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Nyamabuye nibwo umugore witwa Umurangamirwe Meriene yaje kujya kunywa inzoga mu kabari kwitwa Gilbert bikaza kurangira buze ubwishyu maze Gilbert nawe agafata umwanzuro kumwambika ubusa kugeza no kumwenda w'imbere uzwi nk'ikariso nawe akawumukuramo maze akamusohorera hanze mu baturage nk'uko uyu mubyeyi avuga uko byamugendekeye kugira ngo ashobore kuba yakamburwa ubusa ngumuremo mu 800 ya mera ndamugayeho reka ngo oya ndamugayeho ngo magana 800 yawe arangije aramwe ngo oya oya ngo reka ngo nibine 800 se 800 avamo bine 800 nuko byagenze banyambuye imyenda yose barayitwara na telefone ya make make nagiye mfata muri kora oya n'umukecuru ucuruza ibintu harabyava kumpaye umwenda wo kwambara n'umucuruzi bamwe mu baturage babonye iki gikorwa bavuga ko bagize agahinda gakomeye bitewe n'uko ibice by'umubiri by'ibanga by'uyu mubyeyi byari biri hanze bakagaragaza ko Gilbert atakagombye kuba yakora iki gikorwa cyo gushyira ubu bwambure bw'uyu mubyeyi hanze ku mafaranga 4,500 nitwa nimo mpayenadina njye nafashije no mu mama amusoye mu kabare yambaye ubusa cye nkimara kubona bamuheretse asoka hano mu nzu bamuhetse nk'igitumbatumba pe nkimara kubona muheretse ari kugaragurika no yambaye ubusa njye nabonye abatwe babyeyi ari twe turi guseba nibwo nahise nkenyurira isharupe nari nkenyeye ndayimukenyeza ariko pe nkabeshe ibi bintu birababaje birasebeje kubona umuntu w'umumama yambara ubusa kumugaragara imbere y'abana imbere y'urubyiruko imbere y'ababyeyi bagenze n'imbere y'abapapa birababashe birasebetse ikintu nzi neza numvishije mu matwi yanjye ni uko ngo yaziraga 4,500 ngo yanywereye ikintu kigomba gukobwa se nubwo yaba yanywereye 200,000 cyangwa se 100 ni ngombwa twambika ubusa twebabyeyi twe nitwe tuba twambaye ubusa si uko ari we wenyine aba yambaye ubusa nitwe babyeyi tuba twambaye ubusa baba dusebeshe pe ikariso ntayo yari yambaye ninjye namwikenyereje hano hari benshi babibonye nta kariso yari yambaye byose babisigaranye mu nzu nta kintu yayambaye ninjye namwikenyereje nari mpagaze hano mbona umuntu bamuhenerwe hanze hano nibyo gusa nabonye uyu mukobwa turyo ni ukuye mwakashari ahita mutwikira tubona amabuno no kuri kwimana turababaye asohotse amwambutse yatewe ngo yanywereye iwe simbizi urumva yamwambuye ubusa yari yamwambuye ubusa rwose uru rugomo ni rubi rwose rukwiye guhanirwa uriya mugabo ngo uriya mumere yamwatse inzoga z'ibihumbi bine magana atanu n'ibihumbi magana atandatu yanyweyemo peti mitsingi ngo eshatu ariko ibintu akoreye uriya mugore ntakaba n'uyu mukobwa n'uyu nguyu dore niwe umushyizeho agatambaro dore amukubise hasi rimwe arongera amukubita hasi yambaye ubusa
abantu bareba byinari magaze hano nabo bakavusobanura rwose ariko ibintsanze hangaha mbonye ari ibintu bi bitasanzwe ndetse biteye n'isoni biteye n'ubwoba bidakwiye kuba mu rwego mu gihugu hangaha eko aho usanga umuntu w'umudamu mama ufite imyaka ikuze bigaragara ko ari n'umuntu w'umubyeyi bamufata bakamuhindura nk'imyanda nk'ibishingwe bakamunaga hasi ye mubonye bamukwema imyenda ndetse ibaye ngombwa telefone yanjye niko yanyishaho umuriro mfite ndanamufotoye mu buryo bw'ibanga ifoto yabo nagatubereka ibaye ngombwa nyuma muri rusange rero ikintu mbona cyambere kibitera hano kano gace buri muntu wese asa nk'ufite ububasha bwe n'undi muntu ugasanga yihaye ububasha hari abantu batavugirwamo hari abantu ubona basa nk'abantu mbega bategeka abandi ku buryo impamvu mbivuze natekereje ko wenda hari abaturage bamwegera bagahita bagira ikintu bakora bakamwegera cyane ariko ukabona hari abantu bavuga ngo yango yango uriya muntu ngo arakomeye ngo ubikoze ngo yabaye umusirikare ngo yabaye iki noneho ukumva ko bafite ubwoba kandi hari abantu benshi cyane ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru turi muri aka gace bamwe mu babyeyi bari bagikomeje kuvugira mu matamatama yuko ibyakozwe n'uyu nyirikabari bitakagombye kuba byakorwa dore ko n'uyu nyirikabari Gilbert nawe yahise yirukanka ndetse n'inzego z'umutekano kugeza ubwo twakubukaga muri aka gace zari zitari zabasha kuba zaza kugira ngo zishobore kuba zakemura iby'iki kibazo cy'uyu mubyeyi wari wamaze kuba yakambikwa ubusa n'uyu nyirikabari Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara Dukomeje n'andi makuru twabateguriye muri Foundation yakoze igikorwa cyo gukangurira urubyiruko rwo mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Gishari kwirinda virusi itera sida Fulgence Mwashankwaya afatanyije na Remy Ngabonziza mu nkuru ku buryo burambuye Ni igikorwa cy'ubukangurambaga bwo kurwanya ubwandu bushya bwa virusi itera sida mu rubyiruko cyitabiriwe n'urubyiruko ruturutse hirya no hino mu karere ka Rwamagana kikaba cyarateguwe ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo na Umuri Foundation washinzwe na Jimmy Murisa bamwe mu bitabiriye ibi bikorwa bakaba barashimye uruhare rw'uyu muryango mu bikorwa ukora byo gufasha urubyiruko kwirinda no kuzamura impano zabo ndumufana wa Rwamagana ubundi fan club fana ikipe yanjye ya Rwamagana ariko by'umwe ariko nkafana umurenge wanjye wa Gishari abamfana ikipe yanjye ya Ruhundo dushimishijwe cyane cyane cyambere kidushimishije ni Amuri Foundation yasinzwe na Murisa Jimmy muzi neza cyane agikina umupira nanjye nkiwukina nkiri umugardien nifuzaga kuzakinana na Murisa ariko birangira nakinanye nawe Murisa ni umukinnyi nzi wakinye cyane ikintu umupira mwiza muri APR tumukunda cyane rwose Jimmy Murisa ebara turamushyigikiye n'ubu ngubwo aho ari hose imana zaje mu mugisha uburyo nabyakiriye nabyakiranye ibyishimo byinshi kuko byatumye mbona na ba Rucogo za Imavure Mahambo mbona na ba Imana Buduru ntari inzira ndaga nifuza gukirana nabo Ewana Imana ibaye umugisha ubwo Murisa rwose imana zaje muzamura turishimira Murisa kuba agiye kuzamura ikipe yacu y'Academy hano Ruhunda tugize Imana akadushingira Academy kazakazamuka nibura tukagira abana bazajya bajya gukina muri za RPL na za Rayon Sports byaba ari akarusho no muri za Kiyovu cyangwa se na za Gasogi kuko ni amakipe dufite amatara hano dufite amatara menshi cyane nuko mutabonye abana dufite b'umutoza bita Jean Pierre dufite abakinnyi ariko gusa Murisa niba twagiraga Imana ejo akazagaruka ahubwo yewe ndishimye cyane nta n'umuntu utakwishima birashimishije nuko nabibabwira ahubwo mugende utubwire n'izindi kipe zawe ziza niba atagize na Murisa baze tubahe abakinnyi rwose kabisa kuko abakinnyi turabafite namwe murabibona nkanjye nagacishijeho kera hakibaho ikipe bita Tarako nyine aho muri Niraka yari mugashyiramo ikipe yaho nafata umupira ariko nkifuza guhura na Murisa nifuza guhura na ba Mambo bariya genda n'abakundaga cyane na ba Buduru agaruka kuri ubukangurambaga Ntiziryayo Narasise umukozi ushinzwe porogaramu yo kwirinda muri HF Rwanda akaba yarashimiye uruhare iyi fondation igira muri ibi bikorwa bifasha urubyiruko kwirinda kuko byagaragaye ko ubwandu muri iki gihe bwiganje mu rubyiruko babo bakubye gatatu abana b'abahungu ikindi industry ateganijwe mu bakobwa zagiye ziba nyinshi kuko hatafashwe ingamba zo kugira ngo twongere tubigishe uburyo bwo kwirinda ndetse no kwiproteja cyangwa kwirinda zitateganijwe indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse
na sida mu minsi iri imbere ntabwo twaba dufite urubyiruko ruzima so niyo mpamvu turimo dutangatanga kugira ngo twongere tubigishe bamenye uko birinda ibyo byose nari muze kubabwira Jimmy Mulisa yibukije urubyiruko kurushaho kwirinda ahubwo bagaharanira kwigira abasezeranya ko ku bufatanye n'uyu muryango yashinze abafite impano cyane cyane yo gukina umupira bazafashwa kwibyaza umusaruro yewe umuyobozi wa Umuri Foundation Umuri Foundation kugira ngo mu bufatanye bikorwa na karere ka Rwamagana na IHF Rwanda ngira ngo muri Umuri Foundation nk'umuntu wakinye umupira nahise ntekereza nyine ko ari abana benshi cyane ubona ko babura amahirwe so binyuje muri foundation turabafasha muri ibyo bikorwa hari ibindi dukora kugira ngo ubonye ko hari programu yacu yitwa kinunirinde mu cyongereza ni sport for protection kugira ngo abakina bajye bagira ubuzima bwiza batekereza nyine ko kugira ngo ukine umupira ugomba kugira ubuzima bwiza kandi bisaba nyine ko ari ibintu byinshi cyane harimo discipline harimo kinyabupfura izo ni indangagaciro nyine zo mu mupira zivuye mu mupira tuba twifuza yuko abana bazikoresha hanze y'ikibuga bufatanye na karere hari MOU dufitanye nabo mu byo badusabye no gukurikira abo bana bafite impano kandi mu by'ukuri impano zirahari urabona ko reba ikibuga ukuntu cyuzuye hari abana bakina umupira ako akenshi ujya gusanga babura amahirwe umuntu bakurikira so nk'umuntu wakinye umupira nabibonye binyuje muri foundation turabafasha tubaha ibikoresho birangari ibikoresho twatanze harimo imipira ifasha abo bana kugira ngo bazamure impano zabo tubafasha no kubigisha ngira ngo ari amahugurwa twakoranye n'abatoza ibyo byose nibyo dufatanya n'akarere n'umufatanyabikorwa IHF kugira ngo tubigereho kugira ngo urabona yuko message twatanze hano hantu football irakunzwe football urabona ko hari abakecuru hari abana hari abantu bose baranga ubu ariko wenda barimo kunywa inzoga cyangwa gukora ibindi bintu ariko bose baranga barimo gukurikira umupira uyu ni umwanya mwiza wo kubaganiza ukabwira ibyiza by'ubuzima bwabo harimo kwirinda inda zitateganyijwe mu bakobwa harimo n'ababana b'inzererezi tubakundisha gusubira mu ishuri harimo no kubigisha ikinyabupfura ni ibintu byiza cyane ngira ngo ahantu umuntu ashaka gutanga message harimo n'ibyishimo abantu baje kureba umupira ako n'ahantu umuntu ashaka no gutangira message zitandukanye ubu bukangurambaga bukaba bwarabimburiwe n'umukino w'umupira w'amaguru wahuje ikipe ya Gati na Ruhunda amwe mu makipe abarizwa mu murenge wa Gishari mu karere ka Rwamagana ni mu rwego rwo kuzamura impano ziri mu rubyiruko kufatanye n'uyu muryango wa Umuri Foundation ni inkuru ya Remingabo nziza mu ijwi rya Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba naho dusoreje amakuru twe twabateguriye muri aya masaha reka mashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Yves ari ku buhanga bw'ibyuma reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda